nk'uko kuri bine mu minsi namaze mu bisesero ntibwo ko hari n'umwana yarashe amurasa mu itako umwana agwa iruhande rwanjye ndiruka ariko amahirwe umwana yaje kubaho ngiye kubabwira uwitwa nitegeka elizeli yari iminsi muri guverinoma y'abatabazi yateguye ikanashyira mu bikorwa umugambi wa jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane abaminisitiri twifuza ko bazadufasha muri iyi guverinoma ni abo bakurikira ubwana n'itegeka eliezeri minisitiri w'itangazamakuru ariko yasabije umwambaro n'isura y'abaminisitiri mu isi ubundi aba ari abantu biyubashye ndetse bafasha abantu gukemura ibibazo bakabaho neza ariko iwe yatandukanye n’ibyo ahubwo ahinduka intera hamwe maze abatutsi muri perefe kibuye aho yavukaga uyu ni itegeka eliezeri yagiye mu bitero byo guhiga no kwica abatutsi ndetse ubwo arabiyobora n'itegeka eliezeri yafashe ku ngufu y'abagore kazi n'itegeko yakoze amahwi menshi amateka yasigaranye ku buryo yabaye mwihariko cyane kuko nubwo n'abandi ba minisitiri muri guverinoma y’abatabazi bagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ariko n'itegeko biba bishyize ku yindi ntera rero uyu mugabo wamaze abatutsi ubabanya kibuye ni mu ntoki reka tuvugeho umwicanyi warwamaze abatutsi n'ibikorwa by'ibyuhunyamaswa amateka akaba yarabisigaranye kandi akaba adateze kubyibagirwa byibagirwa iyi ni incinsi tivi iki kiganiro mugiye gukurikira mwagiteguwe na bizimana christia naho ugiye kukibagezaho ni safari bahaye ikaze ariko sha uzahore uvumbi ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuha kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha ni itegeka iri zeri yagize uruhare runini mu ishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi muri perefegitura ya ku kigero kiri hejuru zimwe mu nyandiko zashyizwe ahagaragara n'icyahoze ari komisiyo y'igihugu <coughs> yo kurwanya jenoside cnlg zigaragaza ko ubundi iri zeri ni itegeka yavutse ku itariki cumi na kabiri mu kwezi kwa werurwe mu mwaka w'igihumbi magana mirongo na kabiri ubwo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi yari afite imyaka mirongo ine n'ibiri uyu ni itegeka iri akaba mu murenge wa gitabura ari muri komuni gisovu muri ya kibuye mu rwanda uyu yahoze ari umunyamakuru kuri rwanda aho yakoze nyuma yo kuva kwiga muri romaniya uyu rero yagizwe w'itangaza w'itangazamakuru muri guverinoma yabicanye isi yabatabazi yateguye ikanashyira mu bikorwa umugambi wa jenoside yakorewe abatutsi mu bice bitandukanye by'igihugu iyi guverinoma yarahiye ku itarike ya cenda z'ukwezi kwa kane mu mwaka w1994 uyu Eliezer ni yari umunyamuryango wa mdr akaba yari perezida wayo muri ya kibuye kuva mu mwaka rimwe kugeza mu mwaka i99 kandi niitegeko rimwe mu bagize biro politike ya mdl ku rwego rw'igihugu ariko akaba yaragiye mu gice cya mdl pw yafatanyije na mrnid ndetse na sdl gutsemba abatutsi bikaba ari nabyo byatumye agira amahirwe yo kwinjira muri guverinoma y'abatabazi kuko nyine yemeranyagan'ingenga mitekerezo ya jenoside ishingiye kuri ht pawe wa. yo gutsemba abatutsi bose kugeza bamazweho burundu uyu rero akigirwa ministiri amaze no kohera nyuma y'umunsi umwe ku itariki ya cumi mata mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane uyu ni itegeko yaje gisovu ari mu modoka ya hilix y'umweru ariyo itwaye abasirikare batatu kandi ipakiye imbunda nyinshi izo mbunda zahawe abicanyi bazikoresheje mu kugaba ibitero byajyaga kwica abatutsi tariki cumi na gatandatu mata mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na kane ni itegeko yaje ku mbuga avugira imbere y'interambwe nyinshi ko yamenye ko hari abatutsi bihishe mu ishuri no murikiriza imbuga kandi ko ashaka kubagabaho igitero nyuma yatoranyije abaj bahise bagaba igitero kuri abo batutsi abo bicanyi baciye umwobo mu gisenge cya kiriza bateramo za girinade nyuma y'icyo gitero n'itegeko yashimiye abicanyi abemerera kubahemba akabagurira inzoga ariko ari uko bakomeje kwica abatutsi mu bindi bice nyuma yo gukora ubwicanye nanone n'itegeko iri zari yakomeje kuyobora ubwicanyi aho esha abatutsi benshi bari bahungiye ku musozi wa kizenga hagati ku itariki ya cumi na karindwi na mirongo itatu mu mwaka w'igihumbi na cyenda mirongo cyenda na kane abo batutsi bari hagati y'ibihumbi bitanu n'ibihumbi icumi barimo abagabo abagore n'abana bose bari bahungiye kuri uwo musozi wa kizenga uwo musozi wari muremure ku buryo impunzi zashoboraga kubona abicanyi iyo bazaga kubatera n'itegeko yaje kuhagira ari kumwe na ruzendana n'interamwe n'abajandarume umubare wabo ubishe bose wari hagati y'ibihumbi bibiri ndetse n'ibihumbi bitatu irezere n'itegeko yari yitwaje imbunda interamwe zitwaje uburiri ndetse n'amacumu n'amasuka abo bicanyi bagose uwo musozi impunzi zibaraho zijya ubundi ziyemeza kuhaguma zigategereza urupfu n'itegeko mbere ku mpunzi yabwiye bicanye akoresheje indangururamajwi kwica umwanzi w'umututsi kandi ntawe bagiriye imbabazi nyuma y'igitero hari imirambi inyanya hose abagihumeka benda gupfa baboroga kubera kubabara kandi n’itegeka irizere yishe abatutsi bari barahungiye ku musozi wa muyira hagati k'itariki cumi na karindwi no ku itariki mirongo itatu umwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane hagati y'ayo matariki kuva ku itariki cumi na karindwi ndetse no ku itariki ya mirongo itatu umwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane hahagarwa igitero gikomeye ku batutsi bari bahungiye ku musozi wa muyira mu bisesero uwo munsi abatutsi batewe inshuro eshatu hari impunzi zigeze ku bihumbi bitanu kandi buri munsi bakomeje kwiyongera hari abatutsi b'imyaka yose harimo abasaza n'impinja zihetswe ku mugongo na ba nyina bamwe muri bo bari bararokotse ibindi bitero nk'ibyo kuri kurikiriza ya ngoma mu mbuga no kurikiriza cy'abadivantisite cyo ku mugonero aho abantu benshi bari bariciwe mu bicanye hari harimo irezeri n’itegeko runo abayoboye sega wari konseri wa gitabura abapolisi babiri bakomeye ni gisovu sebahire rukazamyambi umupolisi menyotsi ndimba tuwerebe urwo umesitiri wa gisovu na alo feredi wari mowaridire giteyeho uruganda rw'icyayi rwa gisovu bose bari bitwaje imbunda mu bicanyi kandi harimo hagati ya makumyabiri ndetse na mirongo itatu bari bitwaje imbunda n'itegeko yararangaje imbere aho bicanyi barengaga bose ibihumbi bitandatu kandi barimo abasirikari abapolisi n’interahamwe bari bitwaje amacumu ubuhiri ndetse n'izindi ntwaro gakondo muri icyo gitero impunzi zirwanya bikomeye ku buryo abicanyi bagombye gusubira inyuma abicanye baje kugaruka ari benshi kurushaho ubwo bapfamo bamwe barongera basubira inyuma nanoni mu masaha saba n'igice mu gihe impunzi zarimo zihyingura bapfuye zarongera ziraterwa ubwa gatatu kuri uwo musozi wa muyira hapfa abantu benshi cyane imirambo yabo inyanyagira hirya no hino ku musozi kandi nanone niyitegeko ka ilezer yisha abatutsi ikivumu kuva muri mata mu mwaka w'1994 kugeza mu ntangiriro za gicurasi mu mwaka w'1994 muri ibyo bihe habaye igitero gikomeye hagati yo mu mpera za mata mu mwaka w'1994 ndetse no mu ntangiriro za gicurasi mu mwaka w'1994 ikivumo mu bisesero abicanyi bagabye icyo gitero cyaguyemo abantu benshi bari benshi banafite intwaro nyinshi kurusha mu bindi bitero ubundi ku musozi wabisesero hari impunzi nyinshi z'abatutsi bamwe muri bo bari bamerewe n'abikurusha abandi kubera ko bamwe bari barakomerekejwe n'amasasu cyangwa se imihoro abandi nabo barwaye indwara zisanzwe ariko kandi nta n'ubuvuzi bari bafite hari abana abasaza abakecuru n'abagore kugira ngo abakomeretse n'abantu bakuze babone umwanya wo gushaka aho bihisha kubera ko nta hantu bari bafite bajya ahandi abatutsi bari bakiri bazima barerukanse bajya kurwanya abicanyi bahurira ikivumu hari abicanyi baa kuri aau bafite imbunda za grenade n'intwaro gakondo nk'imihoro amacumu ubuhiri ndetse n'ibiti by'imigano biconzemo ibisongo mubicanyi harimo minisitiri n'itegeka eliyezeri burumestiri sariresiku bwabo konseyi mikamuhaimana ndimbatiwari burumestiri wa gisovu se gatarama wari konsei waitabura kagabana warbungiije buumesiri waihyitamtisiinutiaenswarikosei wamubuga n'itegeka yari yitwaje imbunda atangira kurasa impunzi impunzi zirwanya akanya gato zikoresheje amabuye n'inkoni ariko abicanyi bari bafite intwaro zikomeye kandi babatera baturutse ku mpande nyinshi ubwo impunzi zarirukanse maze abicanya babiruka kugeza ku musozi wa gitwe aho zahageze zikarara igitero cyarangiye nka saa cyenda kandi n'itegeko yagabye ikindi gitero tariki ya cumi na gatatu gicurasi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane ku batutsi bari barahungiye ku musozi wa muyira iyi tariki ya cumi na gatatu gicurasi mu mwaka w'igihumbi na magana cyenda mirongo icyenda na kane abicanyi barimo interahamwe abasirikare n'abasivile baje hagati ya saa tatu za mu gitondo ubwo imodoka bari bazisize ahitwa ku cyapa aho komini za gisovu na gishyita zihurira muri ayo mamodoka harimo na bisi za onatracom amakamyo yakoraa n'izindi modoka bari barafatiriye z'abatutsi bishwe imodoka zabicanyi zazengurukaga hagati ya kibena cyangwa guzizana abandi abicanyi bari benshi cyane baruta impunzi mu bicanyi harimo burug miisitiri wa gishyita na gisovu abakonseye periferi uzindana n'umuvandimwe joseph pasiteri ntakirutimana dogiteri gerard ntakirutimana na Alfred Musema abicanyi bararirimbaga ngo tuba nsembe icyo gitero cyarangiye mu masaha kumi n'imwe n'igice za nimugoroba muri icyo gitero abicanyi barasaga impunzi nyuma bakabarangiza bakoresheje ubuhiri n'imihoro n'iy'itegeko yabaga ari imbere yabo nyuma y'igitero abicanyi bateraniye ahitwa ku cyapa bakora inama kandi impunzi z'abatutsi uwo munsi ni nyinshi cyane bamwe mu batutsi barokotse kandi bari bagifite agatege bashyinguye bagenzi babo umuyobo migufi indi mirambo yariwe n'ibikoko n'imbwa ku musozi kandi tariki ya cumi na kane gicurasi mu mwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane n'itegeko yashatse kurangiza gutsemba abatutsi bari barokotse ku musozi wa muyira kuko igitero ku musozi wa muyira cyarakomeje bukeye mu gitondo abicanyi bari bashyize imodoka zabo ku cyapa ubwo n'itegeko ari iruhande rw'umuhanda hari icyapa yari kumwe n'akayishema karema perifi wa kibuye aluferedi musema siku bwabo burwa uminisitiri wa gishyita ndimbatiburwa uminisitiri wa gisovu ruzindana mika gerar na elizafani nta kiruta imana enos kagaba kanyabungo agusite victowire gashakabuhake se gatarama wahoz ari burwa wa gishyita konseyi wa gitarama ndetse na rutaga nilavensa wa wamubuga abicanyi barimo abasivile abasirikare interahamwe abajandarume ndetse n'abapolisi ba komine bakibona abicanya impunzi zahise zihunga barakurikiranwa kugeza ku musozi wa kiraro kugeza ku musozi wa kiraro aho ikindi gice cyari kibategereje hishwe abantu benshi ku buryo umugezi wahindutse umutuku kubera amaraso nanone mu mpera za gicurasi mu mwaka w'igihumbi kimwe na kenda mirongo icyenda na kane n'iyo itegeko ahisha abatutsi ahitwa irugarama na kiziba izi mpunzi zakurikiranwa umunsi wose zibasha guhunga zigana icyamaraba ikazira andi imwe aho zihishe mu bihuru nitegeka yategetse abicanye kugaruka kumi n'ebyiri kugira ngo bahige abatutsi kandi bo bategereza bavuye bari bihishe bajya gushaka ibyo gufungura maze babice nitegeka aherekejwe ruzi na ruzindana ndese nihe niciye abatuti z kurangiza inkomere avuye 99 ubwo bwicanyi nteae yahuye n'umusaza wari kumwe n'umwana w'umuhungu arababwira ngo bene wanyu bari bagiye kunyica nibwo yafashe imbunda arasa umusaza mu gatuzan mu mutwe w'umwana abwira abicaye ngo bavaneho umwanda ashaka kuvuga imirambo yawe yari amaze kwica kandi tariki ya cumi kamere mu mwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane no mu minsi yakurikiyeho ni itegeko inama zateguraga gusemba abatutsi bari barahungiye ku musozi bisesero kuko harakira abatutsi bake bo mu miseseru bari bararokotse ibitero byinshi bibagagwaho kuva mu kwezi kwa mata mu mwaka w'igihumbi cyenda mirongo icyenda na kane maze ni akoresha inama zitegura kujya kubatsemba inama yo ku itariki ya cumi kamere mu mwaka w'igihumbi na mirongo icyenda na kane yabereye mu cyumba cy'inama cya Perefegitura ya kibuye hari ruzindana kayishema musema dr gérard ntakirutimana joseph mpambara inoze kagaba matias konseri w'igihita nika konseri wa mubugana ba buri gumisitiri ba Rwamatamu mu gisovu gishyita n'amabanza ruzindana afashe ijambo avuga ko impamvu y'inama ari ugushaka uburyo bwo kwica abatutsi bose ba maze abitabiriye inama bose bahita bakoma mu mashyi ni yavugiraga mu ndangururamajwi yemerewe abari mu nama ko we na ruzenda n'abashyigikiye gutanga ibikoresho nk'imbunda kugira ngo ikibazo cy'abatutsi mu bisesero kirangizwe icyumweru nyuma y'iyo nama ni itegeko na nanone aremesha inama maze atanga imbunda yavuze ko izo mbunda zigomba gukoreshwa mu kwica abatutsi mu bisesero yavuze ko kandi ibisesero izaterwa bukeye bwaho yatanze uburyo icyo gitero kizagenda akoresheje ikibaho avuga ko ntawe ugomba kurokoka ni yabanje guca uruziga ku kibaho ubwo hagati yandikamo bisesero ku mpande zizengurutse urwo ruziga agenda yandika amazina y'abashinzwe kuyobora ibitero bizaturuka hirya no hino ibitero byari bitanu bigomba guturuka akarongi rushishi kiziba gisiza na murambi n'itegeka yagombaga kuyobora igitero kizava kiziba ubwo abari mu nama bose barabyemeye ntihagire ubyanga n'itegeka yategetse abantu kugira uruhare muri icyo gitero yasabye ba buri umu kubwira abantu bose badafite ubumuga kujya kwica abatutsi anababwira ko we ubwe azaba aho ibereye si kubwabo n'abandi baramushyigikiye bavuga ko nabo bazaba bahari kandi bashishikariza abantu bose kuzabigiramo uruhare maze abantu nabo babyakirije impundu n'amashyi kandi n'itegeka irizere mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi ntiyayoboye ibitero gusa ngo ari keraho ahubwo yanafashe ku ngufu abakobwa n'abagore b'abatutsi kazi kuko nk'ubwo ku itariki ya makumyabiri gicurasi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na kane interahamwe zari ziherekeje n'itegeka mu bitero mu bisesero zavumbuye abantu bihuru bafata umukobwa wari ufite hagati y'imyaka cumi n'itatu na cumi n'itanu ubwo bamushyira n'iyitegeka mu modoka ye ubwo n'itegeka nawe yari yicaye mu modoka y'ijipo y'umutuku rugira ufunguye n'itegeka yafunze urugero asigara wenyine na wa mukobwa mu modoka maze ubwo n'itegeka afungura urugero asigara wenyine na wa mukobwa mu modoka amufata ku ngufu nyuma amujugunya imbere y'imodoka maze amurashisha imbunda ye aramwica kandi tariki ya makumyabiri Kamena mu mwaka w'igihumbi na kimwe na kane hafi y'ishuri nderabarezi mu bya tekinike rya kibuye ku ruhande rw'umuhanda n'itegeko yategetse intera imwe kujya gushaka igiti bakagiconga maze bakakinjiza mu mwanya w'igitsina cy'umugore wari umaze kuraswa ubwo umurambo w'uwo mugore na cya giti cye kiwunimu wandaraye aho ngaho ku muhanda iminsi itatu hari ibikorwa byinshi byo gufata ku ngufu byabaye mu bitero bya hari hafashwe abagore benshi ahantu hari n'itegeko irizere ndetse na eduwari karemera ntabwo abagore bongiye kuhaboneka babafashe ku ngufu imirambo yabo mu bihuru umugabo wese washakaga gufata umugore ku ngufu yarabikoraga n'umuntu wabaga afasha umukobwa yari afite uburenganzira bwo kumukoresha icyo ashaka abagabo bamwe bajyanaga abakobwa babo barangiza kubafata ku ngufu bakabica kuva mu kwezi kwa kane kugeza mu kwezi kwa karindwi minisitiri eliza linete yagize uruhare ruhambaye mu gutsemba abatutsi aho yaciye hose ariko nawe uko byagendekeye abandi ba jenoside nawe niko byamugendekeye kuko n'ubwo yararimo atsemba abo batutsi b'abasivire nawe nta bushobozi nawe yari afite bwo guhagarara imbere y'ingabo zihambaye za arap inkotanyi kuko ubwo inkotanyi zarimo zihagarika jenoside zinigarurira ibice bitandukanye by'igihugu uyu nitegeka itegeka n'abandi n'abandi jenoside ribaremo iyo guverinoma y'abatabazi yabarizwagamo igisirikare cya fari interamwe nimpuzamugambi n'abandi baturage batwaye ubugwate basaga ebyiri bahise bahunga aho abasaga miliyoni imwe berekeje muri repubulika yiharani a demokrasi ya kongo hitwagazaire icyo gihe iliezeri niitegeka rero yise ahunga rikahungana amaraso ku biganza ayo maraso rero yagombaga kumukurikirana mpaka kuko nubwo yakomeje kwihishahisha ubutabera mpuzamahanga bwakomeje kumugenda no kumushakisha ngo aryozwe ibyaha yakoze maze kera kabaye birangira ku itareke ya cyenda z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w999 afatawe mu mugi wa nairobi mu gihugu cya kenya ajyanwa ku rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriweho urwanda ictr yarusha muri tanzaniya aburanishirizwayo nyuma y'imyaka inihariitariki ya 16zkwziw5 u aka 23 l niitegeko yakatewe n'urugereko rw'iremezo rw'urukiko mpanabyaha muzamahanga rwashyirieho u rwanda rwamuhamije icyaha cya jenoside n'ibyaha byibasiye inyoko muntu arangije akatirwa igihano cyo gufungwa burundu gusa hisa juririra icyo cyemezo ariko nanone tariki ya cyenda z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na kane urugereko rw'ubujurire rw'urukiko mpana mpuzamahanga rwashyiriho u rwanda rwongeye kumuhamya icyaha cya jenoside yakoreye abatutsi n'ibyaha byibasiye inyoko muntu birimo no gusambanya abagore b'abatutsi kazi ku gahato maze narwo rushimangira igihano cyo gufungwa burundu yari yahawe mbere amaze tariki ya karindwi z'ukwezi kwa cumi n'abiri mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani ahita yoherezwa gufungirwa mu gihugu cya mari ubwo nyine n'itegeko yirizere icyaha cya Jenoside ahanishwa igifungo cya burundu ahita azamuye umubare w'abahamijwe ibyaha n'urwo rukiko hashize imyaka icumi afungiye mu gihugu cya mari ku itariki ya makumyabiri n'umunani z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'umunani yapfiriye muri gereza aho ngaho muri mari afite imyaka mirongo itandatu n'itandatu y'amavuko ngayo amwe mu mateka y'ubuzima minisitiri w'umwicanyi wabaye interahamwe ruharwa mu gutsemba abatutsi wakoze amabi menshi ku buryo amateka atazegera byibagirwa ubo ni we n'itegeka eliyezeri aha rero ni naho nsoreje iki kiganiro cyamugarukagaho ki ahasigaye naho ubutaha mu bindi biganiro byacu byibanda ku muco n'amateka by'u rwanda uwo bategura iki kiganiro mwakurikiraga n'ibizimana christian naho ho ujya bakibagijejeho nitwerike safari mwakoze cyane imana ibarinde